turatangiye dutangiye hari mu modoka ari kuvuza amahoni menshi cyane hari akantu bamushyize imbere wajyanaga puberi undi muntu araza agakuraho wagira ngo yabyaye byamunaniye kukikura ngo muvandimwe ngwino hano yego ayo yagumane yego nayiki ukoze akazi nkwiye kukugororera njyewe nta kibazo nabibonyemo ntabwo ari ngombwa ngo uyame wowe yagumane ugire icyo yaryamo cyangwa uyanywamo nakubwiye ngo ntabwo nyakeneye ujye kuba intambara we njyewe ntabwo nkunda abantu bamfasha gutyo wakoze ugomba kwishyura ntabwo nkunda ibintu byo gushimira rero yagumane ninde ugusabye ngo umushimire njyewe nakikuriyeho ubwanjye ukwera iki wirya ku bw'amafaranga sasa uyu nawe ngo uwo bari kumwe ngo ni ukwera iki se atakwirya cyangwa se atakwirata ngo kuko afite amafaranga agomba kugira ngo iyo hari amafaranga urirata urukumva banakabaze rero nk'umukwe w'isomo ry'ubuzima njye mwumva ni didi manakiza mu isomo kirisitu yesu kuramo isomo ry'ubuzima hari abantu batekereza ngo ni abakire kandi kirisitu muzi ubugira yavuze umukire bene uwo nguwo ahubwo ijuru we ingamiya yanyura mu mwanya w'urushinge kubera icyo ibyo ntibishoboka ubundi niba uri umukire wowe nta juru uzajya mu gihe ntumve nabi ni wowe ngenzi niba utarabonye the encounter niki byakwasha kurushyira wari ufite amantuza nako ubwo uzajya kuyireba uzumve icyo ngicyo cyo nshatse kuvuga saza waba udafite amafaranga ntabwo wakwirya nyine kuko nta mafaranga ufite ngo nuko ibi bihumbi birabyakira cyangwa bifate nawe ubona uburyo wiyumvamo ukwirya wirate aramuseka yakire we bari kumusuzugura anayata hasi bari kumusuzugura yeee niko wiyumva kuri umukire aka nakakuzaniye ukuremo isomo ry'ubuzima wangize ibyo wa wundi bahaye amafaranga arafashije kuyashyira impande y'umuntu uri guhiga menya ari ku kiyede menya ari ku kiyede arangije mukuru we aravuga ngo umuvandimwe ndibwira ubanze amafaranga yawe yaguye avuga ngo amafaranga ntabwo ari ayanjye avuga ngo ubwo niba atari ayawe uko biri kose uyu munsi ni umunsi w'amahirwe yawe kumbe uyu nawe ni umwana mwiza ntabwo agomba kwemera ibintu bitari ibye wabonye ari undi we yavuga ngo iyo ari ko kuki nsigaye mbika nayo nakoze umufuka aragwa ntabizi akibwira gutya kumbe bakanamuboneraho uwo ni umwana mwiza avuga ngo wayabonye bwa mbere ubwo rero ni w'amahirwe yawe njyewe nayabonye wehe urayafata ubwo rero nayawe yagumane uyu mugabo kuki adashaka kwikana amafaranga ya manza ari uko bayamusuzuguriyeho agera kuri ba bandi ngo mbega imodoka nziza we ngo niyo foto dufashe ni nziza ngo urabona imodoka n'imyambaro yacu birahura hari imodoka bari kuririraho amafoto birase bo ibyabo ngo ni ukwirata kumbe menya yambaye na mukondo waze we uyu mukobwa yapfukamiye madamu k'inyanja umwe nababwiyeho ubushize we muvandimwe uri kureba iki nawe ushobora gufata agafoto wapi uratinye iki fata ifoto nta muntu uragira icyo avuga woya njye ntabwo mbikeneye ibyo kubera iki n'iki kubera ko iyo modoka ntiyange kumbe ni wa wundi basuzuguye ngo iki akora no kuri ka kaporo kagaragaza imodoka kariye wumva ufite amafaranga ukayiriratamo ariko ujya wibuka kimwe amafaranga no kwirya ntabwo bibana uyu nguyu we umugayo gato azaba yamushyizeho munyihanganire ahubwo nibere muri aferi nyinshi bayikomereza bamwiriyeho kumbe njye ubanza ariyo mpamvu yazaga ya mafaranga bafite menshi n'abarenze wasanga umuntu hamwe n'umukire cyane ari kwirya mwumve munzu ariko ntabacaho ngeni ntabanyura hejuru hehe mukwiye kwirya mwirata undi mwamwirata iki ukagira ngo nabwo nupfa hari n'igiceri cy'atanu cyangwa se cyangwa aho uzagira uzakura muri iyi saha ari ahantu ufata amakubwira ko uyadepoje wenda akaguha ikaze kuko ari kugenda kubyina
Kristo twese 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 tw